Ariko uyu muginga we neshereza umutwe bivuze ngo ibyo ndi kubwira ntabwo arimo arabyumva. Njye nanagukupa ariko ubundi udakubita imbwa byorora umuseke kugira ngo nabo se nibyo nkora. Ariko ubundi ko nagumiye hano yambwa yangira ihe niko bambwa banka Ye! Banka ko nyumva unyutabira mu mbere ntabwo uri kunyumva banka hano vuba. Ako se mana yanjye, papa nawe aba buse ari kumpamagara, ari kubona mpaze ko umuntu aba ari kwirira. Wasanga uvuye kurya bya biryo byo mu gikoni ukaba wanduje. Buse nanakarabye intoki ra. Ariko wagira ngo uri ngunda gice cyangwa dutera akababiro. Nakwitabye papa. Mama byuka. Njyewe nzajya ndahaha nahiye guhaha. Ubu bya biryo byararimo wasanga ubimaze. Si ubu uri kugira ngo umuntu ntarye. Busozanye ubutariye wowe. Warya se bivuze kurya nka ngunda. Erega iki gihe ibiryo byarahaye. Ese ubwo ndiye nka ngunda? Ubu se ushoboye iki ubwo? Ako papa wagiye ugira ubwenge. None ubwo nimba mvuye kurya bivuze ko nta bwenge, nta kintu nshoboye. Ubwo ni njye kigoryi nyine wowe uri umunyabwenge sibyo? Nyine uzi ubwenge ariko bukeya nyine urabuzi. Ngaho nyereka icyo uzi wowe. Ako papa ngenzi byinshi. Hari ukubyina, kuririmba no kurya nyine utabyibagiwe nyine. Urakoze cyane. Ariko kuririmba ndabizi. Kuririmba. Ibyo nanjye nibyo nashakaga rero. Kubera ko uzi kuririmba cyane. Kandi nanjye nkaba nkunda kuririmba. Turabona rero kano kagabo kari kanesheje umutwe. Nakabyara nakagiye kumbwira ngo ndirimbe. Reka mbanze ukire hasi ifone tubanze tubyine. Sawa ngaho Ariko ndirimba. kuririmba si uje. Ariko ntabwo ari ngombwa ubyine none. Ntabwo waririmba none. Umbwiye ngo iki? Sawa njye reka nguririmbire noneho tubyine. Kuko ndabizi mu bwawe bajya muri ibisubizo byinshi. Nta kibazo. Ntabwo washobora kuririmba. Ko nzi kubyina. Ehehe. Nkunda nyine wisimba mbere y'umuziki. Ndeba reba imbere rwose urandeba. Bivuze ngo ugiye kundebera mbyino uhagaze none. Nagucapa. Nyine wowe tera indirimbo ariko jya ugira ubwenge. Sawa, wowe undimo bya sana. Sana. Oya ngura wa mwana. Mfasha mwestare, nawe unyibagize yesterday. Yesu we. Mfasha mwestare. Undimo bya sana. Anka, urabona waransanga. Ako papa wagicucu umumori. Wa mujinga urabona ahantu ntari muri metero 1000. Ntabwo njyewe ntabwo nari mbizi. Njyewe sinzi Ngomba papa. Wirakara. Nukuri wana mbabara indirimbo nyiririmbe njye nyine nanayibyina. Ngaho wamponga ibyo wamponga. Cyangwa mushyire mu bintu kujya ndavuze ngo byina hano vuba. Ntabwo nakujya kubyina na cyo. Uru rugome. Kaba nyine ngaho turabireba niba ndi umugome. Niko manyoko. Wowe uri ikigome papa. Umuginga ukora uko naririmba. Ako papa waretse. Kigoryi. Ndeka. Nakoye nk'ukusi nakwica. Turi na nyoko nicyo yazize. Turanyice we. Mr. Phone nagorwa. Buri munsi ikigoryi kincura ibiryo. Ngaho ni hehe? Aiwe!